Bebe, zo nazo kuba uri kugenda ariko utari kuvuga, bimeze bite? Ibyo bitewe ntabwo ruri muri gahunda yanjye. Wikirwa unabivuga rwose, nabibonaga ukuntu wagenda gukataza utambika ubwo buguru nk'amaguru yasarwaye, nabibonaga ko utari bugarukire hano hafi. Uvuze ngo nta n'isoni. Oh, nari nshatse kuvuga ngo amaguru meza atemba itoto y'umwari mwiza ubereye u Rwanda. Banduga kitatira cya mafene navi kampembe nikoreye ifuso, nagera ikibungo nkasanga nibyo naringiye kwenda babitwaye. Uyu mukobwa nimba ari iki kibanza aricyo cyorezo bavuze, ndagahamba byeri mu nda yanjye nkasohoro umuzima akazengereza abo turi kumwe, ndavuga umwuka wa byeri naba nanyweye. Uyu mukobwa ni ari kubanza ari ngende kuvuga nabi, reka mvuge neza wenda byoroheje arabasha kumva. Bebe, wambaye neza kabisa. Ndore wowe nta mwanya ufite, nta mwanya ufite wo kugutaho. Abababababa, nta ikuzo kabisa. Cyangwa upfe. Yewe, urukundo mukunda rurenze rwa Jacques na Rose mwe. Ndakunda ahubwo wowe ntabwo ubibona. Oya, ndabibona nase ushaka basi nzakoreho umutima mbikwereke. Koraho umutima. Urukundo rwa Jacques na Rose. Yego. Rwisumbuye ku rwa Juliette na Romeo ariko. Oya rega sheri, nanjye ndagukunda ariko wowe nuko utabyizera. Njyewe ndakunda 100% none nzagukunda kugeza ubwo umwana w'umunyarwanda azafata ibuye akariteka rigahinduka isosi. Vugisha ukuri. Nizi ukuri nkuremo ipantaro ubyemere se? Oya, ntabwo ari ngombwa gukuramo ipantaro, ahubwo ndabyemeye noneho guhera kano kanya. Ugomba kubyemera kuko njye ntabwo nkubeshya. Ntabwo mbeshya. Ntabwo kabisa. Ariko se ubundi sheri ntabwo nca inyuma. Ubwo se umukobwa watuma nguca inyuma yaba asa nande? Yaba ari mushiki wa Putin? Oya pe sheri, ni ukuri mbona uca inyuma. Ntabwo nguca inyuma ariko ubwo se umukobwa watuma nguca inyuma ni mushiki wa Putin? Uvugisha ukuri. Kabone nubwo yaba ari Mariya ubyara Yesu ntabwo naguca inyuma. Okay. Ndabyizeye. Sheri, ibi ni ibiki? Sheri uranyihakanye. Wowe musiheze. Kristo w'i Nazareti yicaranye n'abamita n'abanyafurika. Ariko biba n'ibirenze. Ntukajye utendeka. Umva, umukobwa ntabwo ari ikibuga cya basket, urumva nta soni. Uragiye se? Agakobwa karakinije kabisa. Ukuntu mba naje nipambye sikiwe. Gusa n'ibi ni ibiki?